Umuhuza YASIPI TV, iki ni igihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi. Yesu nashimwe cyane mwebwe mwese mudukurikira hano ku Muhuza YASIPI TV. Murabona ko turi kumwe kuri kamera n'umukozi w'Imana witwa Niyonagira Jeremie. Mumaze kumumenyera, ni umukozi w'Imana ukunda Imana ndetse akunda kutugezaho n'ijambo ry'ubutumwa bwiza. Twakira rero abantu bari mu Rwanda no hanze y'u Rwanda. Murabona ko umukozi w'Imana ameze neza, yaje yiteguye mu mavuta menshi cyane uyu munsi kutugezaho ijambo ry'Imana. Rero dushuhuje abantu mwese mudukurikira hano ku Muhuza YASIPI TV, mwebwe mwakoze subscribe ndetse namwe mukora like ku biganiro byose dukora byacu bya buri munsi. Imana ibahe umugisha. Rero mwebwe muri mu turere twose tw'igihugu 30 cyane cyane umujyi wa Kigali, turabashuhuje n'abari hanze y'igihugu mwebwe mwese. Hari abanyandikira mbibona ko bankurikira bari hanze y'igihugu, nabo turabashuje mu izina rya Yesu, cyane cyane abadiaspora b'inshuti zacu. Imana igikomeza kwagura imbago zanyu no kubagirira neza uko bwije n'uko bukeye. Rero natangira nakira umukozi w'Imana atwibwira ndetse anasuhuza abadukurikiye ku Muhuza YASIPI TV. Murakoze cyane. Amazina ni yayandi. Niyonagira Jeremie. Mumaze kumenyera Ndagarutse. Uyu munsi nejejwe no kugaruka mbazana ijambo rivuga ngo Mana ndagarutse umbabarire, cyangwa se Mana ndagarutse unyakire. Impamvu turaje turebe mu kanya, ndabasuhuje mu izina rya Yesu kandi mbahaye ikaze n'akarebo. Amen. Imana rero iguhe umugisha. Jeremie, amakuru yawe umeze ute mu buzima busanzwe? Amakuru ni meza, ndaho. Ndi umusore, ndi ingaragu, ndibana. Abantu batansobanukiwe, nyine ndaho mu buzima bwa gisore. Bwa gisiribateri. Akazi biragenda. Imana igenda ibigenza neza kuri level yanjye. Amen. Abantu rero bamaze kukumenyera ku Muhuza YASIPI TV, ndetse nanjye ubwanjye maze kumenyera hano ku Muhuza YASIPI TV kubw'ijambo ryiza n'ubufasha bwo gufasha imitima ya benshi. Ejo ndari umuntu wanyandikiye avuga ngo uriya muhungu arabizi. Uriya muhungu arabizi, afite ijambo ry'Imana, arabizi. Rero Imana ihe n'umugisha baba batwandikiye batubwira ko dufite imbaraga n'amavuta. Buriya iyo ukoze ikintu ntushimwe n'ikibazo. Ntabwo ari njyewe, ni Kristo uri muri njyewe unshoboza. Kuko ku rundi ruhande ntabwo nabyize. Ntabwo nize theology, yewe nta n'indi section nize. Ahubwo hari umucuranzi wacuranze ngo hari ibyahishwe abanyabwenge bisobanurirwa abaswa, kugira ngo hatagira uwirata ubwenge bwe. Hari uwabivuga bikagenderwa nyine kubera ko yabyize, ariko ni impano. Ndabishima Kristo ubimfashamo, ntabwo nabyirata ngo ndabizi cyane, ariko hamwe na Kristo turabikora kandi bigashoboka. Imana ibagirire neza kandi ibahe umugisha. Imana ishimwe cyane. Sengera muri itorero Anglikani. Imana yakwe icyubahiro cyane. Rero turakwakira ku Muhuza YASIPI TV uyu munsi. Waje witeguye, ndetse n'abakubona kuri kamera babona ko ufite intwaro, bigaragara ko ugiye kurasa. Rero nagira ngo nkwakire udufashe mu ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima wawe kuri kano kanya ku Muhuza YASIPI TV. Tugushimira kandi ko tuba twagutumiye ukaza. Murakoze cyane. Rero nanjye ndakwakiriye. Reka ubanze usenge ushima Imana ko kuva ku kiganiro cya mbere twakoze cyane kugeza na none umunsi, Imana yagiye ikomeza kuduhuza mu buryo bumwe cyangwa ubundi, yaba njyewe nawe ko iyo umpamagaye umbona, ndetse n'ibyo dukoranye bikagenda neza. Urabona nyine ni urugendo rushobora kuzaba rurerure, tutazi ngo ruzarangira ryari, ariko ubaze unashima Imana kuko twatangira nta gikuba kiracika. None ibyo dukora byose bigenda neza. Ibona dukora ikiganiro kuva kuri kimwe bikaba bigeze ku biganiro birenga 7,
urumva naryo nishimwe. Nishimwe rikomeye cyane. Rero ndakwakira ubanze usenge ushima Imana ko turi amahoro, ndetse ushima muri rusange ko n'u Rwanda n'abanyarwanda nta gikuba cyacitse ugereranyije muri rusange. Amen. Reka dushima Imana kubera ko gushima ni itegeko buriya ku mukristo, mu byiza no mu bibi, usibye ko nta bibi dufite amashimwe. Rero reka dushima Imana kubw'imirimo n'ibitangaza ikomeje kugenda ikora ku Muhuza YASIPI TV, kuko tugomba no gusenya abantu badukurikira. Tumaze kugira inshuti nyinshi kandi zigenda zitwereka ko turi kumwe cyane. Hari n'abambwe ati se kuki utari waratubwiye mbere hose. Abo rero nabo turabashuje, tujye kubasengera, ndetse n'abandi bose bazabona iki kiganiro bazinjira mu muryango mugari w'Umuhuza YASIPI TV, nabo turabasengera kugira ngo Imana izazane nabo tugumye kubana neza, tuvuga Imana duhamya ineza yayo. Mana turagushimye hano ku Muhuza YASIPI TV, tugushimiye kubw'uko wakoze imirimo n'ibitangaza. Umuririmbyi yavuze ngo amaraso ya Yesu yagize umumaro ukomeye ku buzima bwacu, natwe dushimye amaraso yawe. Umuririmbyi yavuze ngo ndashima umusaraba, ndashima ya mva nziza, ariko cyane cyane ndashima umwami Yesu. Uyu mwanya rero duciye bugufi imbere yawe, kuko twebwe turi abana bato imbere yawe, kandi tugafashwa n'ijambo ryawe rivuga ngo n'umwana muto uzi gusenga Imana ntabwo azagira ubwoba, azafashwa no gusenga. Tugushimiye rero aka kanya ko tugihagaze mu buntu bwawe hano ku Muhuza YASIPI TV. Birashoboka ko tuba twarazimye cyangwa cano nayo ikazima igashya igakongoka, ariko wagomeje guhagararana natwe mu biganiro dukora bya buri munsi. Tugushimiye kugenda uduha abadukurikira umunsi ku wundi. Rero dusengeye abantu bose badukurikira ngo ubahe umugisha wawe, ndetse dusengeye n'ikiganiro tugiye kugira kivuga neza n'ubwami bwawe, uzukibanemo natwe, ari abagiye kugikurikira, abagiye kutwumva. Mwami Imana, ntabe ari twavuga izina ryawe ari ryo riba hagati muri twe. Ubane n'umukozi wawe Jeremie Niyonagira, imbaraga n'amavuta byawe bimubeho, ineza, urukundo, ubuntu n'ubugwaneza bigwire muri we none n'iteka ryose. Amen. Mana ishimwe cyane. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amen. Ninjye wa musore Ndagarutse. Mu kiganiro uyu munsi nagihaye izina rivuga ngo Mana ndagarutse unyakire, cyangwa se Mana ndagarutse umbabarire. Amen. Reka turebere hamwe ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Luka, igice ni cya 15, turahera ku murongo wa 11 turageza ku murongo wa 32. Luka 15. Luka 15 turahera ku murongo wa 11 turageza kuri 32. Wafasha cyane rwose, nagufasha tugakora umurimo wadutumye hakiri kare butari bwira. 14 umurongo wa 11 aravuga ngo umugani w'umwana w'ikirara. 15 umurongo wa 11. 15 umurongo wa 11. Yego, usome witonze, nturangare, ntuhubuke. Nari mvuze ngo titire y'ijambo iravuga ngo umugani w'umwana w'ikirara. Umugani w'umwana w'ikirara. Soma mu izina rya Yesu. Kandi arababwira ati hariho umuntu wari ufite abahungu babiri. Umuhererezi abwira se ati data mpa umugabane w'ibintu ukwiriye, nuko agabanya amatungo ye. Iminsi mike ishize, umuhererezi ateranya ibintu bye byose, aragenda ajya mu gihugu cya kure, yayisha ibintu bye ubugoryi bwe. Abimaze byose, inzara nyinshi itera muri icyo gihugu, atangira gukena. Aragenda ahakwa ku muntu wo muri icyo gihugu, amwohereza mu gikingi cye kuragira ingurube. Yifuza guhazwa n'ibyo izo ngurube zaryaga, ariko ntihagira
kubimuha. Nuko yisubiyemo aribwira ati, abagaragu ba data ni benshi, kandi bahazwa n'imitsima bakayisigaza, naho njye inzara insinze hano. Reka mpaguruke njye kwa data, mubwire nti, data, nacumuye kuyo mu ijuru no mu maso yawe. Ntibikwiriye kwitwa umwana wawe, mpakambe nk'umugaragu wawe, mpakambe nk'umugaragu wawe. Arahaguruka ajya kwa se. Agituruka kure se aramubona, aramubabarira, arirukanka, aramuhobera, aramusoma. Uwo mwana aramubwira ati, data, nacumuye kuyo mu ijuru no mu maso yawe. Ntibikwiye kwitwa umwana wawe. Ariko se abwira abagaragu be ati, mwihute muzane vuba umwenda uruta iyindi, mumwambike n'impeta ku rutoki n'inkweto mu birenge. Mumuzane n'ikimasa kibyibushye, mu kibage turye twishime. Kuko uyu mwana wanjye yari yarapfuye, none akaba azutse. Amen. Yari yarazimiye, none dore arabonetse. Amen. Nuko batangira kwishima. Ariko umwana we w'imfura yari ari mu murima. Amaze kuza, ageze hafi y'urugo, yumva abacuranga n'ababyina. Ahamagara umugaragu, amubaza ibyabaye ibyo ari byo. Aramubwira ati, murumuna wawe yaje, none so yamubagiye ikimasa kibyibushye, kuko amubonye ari muzima. Undi ararakara yanga kwinjira. Nuko se arasohoka aramwinginga. Maze asubiza se ati, maze imyaka myinshi ngukorera, ntabwo nanze itegeko ryawe, ariko hari ubwo wigeze umpa n'agasekurume ngo nishimane n'inshuti zanjye. Maze uyu mwana wawe yaza wamaze ibyawe abisambanisha, akaba ari we ubigira ikimasa kibyibushye. Nawe aramubwira ati, mwana wanjye turabana iteka, kandi ati, mwana wanjye turabana iteka, kandi ibyanjye byose ni ibyawe. Amen. Amen. 3:2. Ariko kwishima no kunezerwa biradukwiriye rwose, kuko murumuna wawe uyu yari yarapfuye, none arazutse. Yari yarazimiye, none dore arabonetse. Imana iguhe umugisha. Amen. Subiza igitabo. Yego. Bene data, nshuti bavandimwe mudukurikiye, twasomaga muri Luka igice cya 15 umurongo wa 11 kugera kuri 32. Hari amagambo meza ariko ateye agahinda ku ruhande rumwe, ku rundi ateye n'ibyishimo, ariko kandi ku rundi ruhande harimo n'isomo dukwiriye kwiga twebwe nk'abantu. Mu buzima busanzwe nk'uko ijambo ry'Imana rivuga, nyine bibaho ko mwaba muri abana, muri abavandimwe. Ahangaha bisigaye nafashe gahunda yo kuzajya mbwiriza nkasobanura ku buzima busanzwe, ku bintu bishobora kuba bitubaho muri uyu mubiri mu buzima busanzwe. Noneho tukaza no kubisesengura mu buryo bw'umwuka na gikristo. Bibaho nyine ko uno mwana ashobora kuba yarafashe umugabane we akagenda, aho agiye ntibimuhire cyangwa ntibimugwe neza, akibwira ngo ubundi se kwa data mu buzima busanzwe ko ntacyo babuze, ko hari byose. None mu gihe ngewe nakoze umubare mubi ukaba unteye kugwa mu kaga, waca bugufiya
nkemera nkava kuri musumba zose nkajya ku gahera nkasubira kwa data nkamubwira ati noneho data kubera amakosa nagukoreye warangaye niyo mu ijuru yarangaye ariko ndaje nanjye umpake. Kumuhaka ni nk'uko yajya mu bandi bakozi nawe akabarwa nk'umukozi usanzwe. Umwana arabyibwira kuko uyu mwana urumva yarageze ahantu habi, utekereje kwa se uko hameze cyangwa kwa mama wawe ugatekereza ko umuntu uriyo aticwa n'inzara, wowe ukaba ugeze kuri level yo kwifuza ko wajya ibyo kurya by'ingurube, nabyo ntubone umuntu ubiguha, ni ikibazo cyane. ubundi ingurube ntabwo zirya ibiryo byiza, twese turabizi. Ingurube zirya umwanda. Uzarebe abantu batuye mu mijyi, ingurube zirya ibisigazwa by'ibiryo byo mu maresitora bimennyemo amazi bogesheje. Ingurube zirya umwanda cyane. Nta muntu muzima rero wakwifuza kurya ibiryo ingurube irya, noneho nabyo ikibazo navuze giteye agahinda, nabyo ntabibone, akabyifuza kubibona biri hariya ko nabyo ntabibone. Icyo ni ikibazo gikomeye cyane. Ariko noneho bene data, icyo ngarutse aho ni mu buryo bw'umubiri niho turi. Witwaye nabi mu buzima busanzwe tujya twitwara nabi, ariko umutima wawe numara kukwemeza iby'ibyaha umaze kwisubiramo, umaze kubona ko wakoze amakosa ukicuza, ugaruke kwa so. Iso yiteguye kukubabarira, ndetse Bibiliya ivuga ko yanamubabariye akimubona, akimureba, akiri kure aramubabarira. Umwana baraza ati data nagucumuyeho ncumura no kuyo mu ijuru, ariko ndagarutse umbabarire, wenda ungirire imbabazi nk'iz'umubyeyi, umpake nanjye mbe umugaragu wawe, simba umwana wawe kuko ibyo nakoze ntabwo bikwiye, sinkwiye kwitwa umwana wawe, ariko umpake nanjye mbe umugaragu. Amena. Amena. Imana tugire neza. Uwaduha ngo abasore b'iki gihe, abakobwa b'iki gihe, urubyiruko rw'iki gihe muri no minsi twisubiremo turebe ko ibintu turi gukora atari byiza. Ndagira ngo umuntu ukurikiranye iki kiganiro n'abantu bose badukurikiye, mbonereho no kubashima, nongere mbashime ko mwarakoze, mutuba hafi, muradushyigikira, muradusapotinga, muradufasha, bidutera motivation yo gukomeza gutegura ibindi biganiro kandi byiza biri imbere. Amen. Wibuke aho wakoze ibibi, wibuke aho wavuye ukagwa, ugaruke. Nta mubyeyi n'umwe ubaho wanga umwana we, ubone naho yaba yagiye amwibye, ariko uyu nguyu we yari yamubwiye ati data rero wangenera utwanjye ntigendera. Ariko naho waba wagiye wibye, iyo ugarutse umubyeyi arakubabarira. Mu bundi buryo rero, uburyo bw'umwuka, birashoboka nyine ko waba wari umukristo ukagwa. Ndagira ngo nkubwire ngo imbabazi z'Imana ziracyariho, wababarirwa. Niyo mpamvu ijambo naryise ngo Mana ndagarutse unyakire, cyangwa se data ndagarutse umbabarire. Ni amazina menshi. Focus ni ukugaruka, kandi ndakwizeza ko hari imbabazi. Wakoraga imirimo myiza urayireka, wari umucuranzi, wari umuririmbyi, wari umuvugabutumwa, wari umuhanuzi, ubivamo uragenda, noneho wagiye byaranze, uragarutse. Ndagira ngo nkubwire ko haracyari imbabazi. Imana yakubabarira, ndetse n'abantu bakubabarira. Aho wagiye ntibyaguhiriye, warandagaye, warandavuye, aho ngaho uri, ese umutima wawe hari icyo urimo kugushinja? Hari icyo urimo kukwemeza kitari cyiza ngo ugaruke ko Imana yiteguye kukubabarira? Mwakire neza ijambo ry'Imana. Dushima Imana. Reka turebe ku murongo wa 17. Haravuga ngo nuko yisubiyemo aribwira ati abagaragu ba data ni benshi, kandi bahazwa n'imitsima bakayisigaza, naho njyewe inzara insinze hano. Reka mpaguruke njye kwa data mubwire nti data nacumuye kuyo mu ijuru no mu maso yawe, ntibikwiye kwitwa umwana wawe. Mpaka. Ijambo mpaka bisobanura ngo ciye bugufi. Urabona zino ntoki zacu ukuntu zisumbana, uruno rutoki barwita musumba zose. Guhakwa ni ukwemera guca bugufi, ukava kuri urutoki ukaza hano.
ariko umwana aravuga ngo ntabwo bikwiye ko wongera kumbarira mu bana bawe, sindi imfura yewe nta nubwo ndi umuhererezi, ntabwo ndi bucura, nta nubwo ndi uburiza, ariko mpaka cyibura mbe umugaragu wawe biraza kumfasha, kuko aho ngeze ndabona byibura guhakwa nawe aribyo byaza kumpa amahoro. Amen. Mpaka mbe umugaragu wawe. Nuko 20 haravuga ngo arahaguruka ajya kwa se, agituruka kure se aramubona, aramubabarira, arirukanka aramuhobera, aramusoma. Uwo mwana aramubwira ati data, nacumuye ku yo mu ijuru no mu maso yawe, ntibikwiye kwitwa umwana wawe. Ariko se abwira abagaragu be ati mwihute muzane vuba umwenda uruta iyindi, mumwambike n'impeta ku rutoki n'inkweto mu birenge, muzane n'ikimasa kibyibushye mukibage, turye twishime, kuko uyu mwana wanjye yari yarapfuye none akaba azutse. Amen. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Iri jambo rero ririmo ihumure. Ndagira nkubwire ngo ugaruke kwa data. Waragiye nyine, wagiye mu bidafite umumaro, wagiye mu bidafite 12, nawe ubwawe amaso yawe n'umutima wawe nta n'umuntu ukubwirije, nta n'izindi nyigisho zindi wumvishe, umutima wawe urakwemeza iby'ibyaha. Wagaruka, Imana irakubabarira. Amen. Kristo aracyateza amaboko. Mu buryo bw'umubiri ababyeyi baratubabarira, inshuti n'abavandimwe baratubabarira, na data aratubabarira. Ntabwo Imana rero yaka gutubabarira. Imana ituvubira imvura igihe cy'imvura, ikarumbura ubutaka, ikameza ubwatsi, amatungo akarisha, abantu bakabona ibyo barya, ubuzima bugakomeza. Imana iduha imvura, Imana iduha izuba igihe cyari cyo cyose, uko ibihe bisimburana iteka. Imana itubeshaho. Ndagutanga urugero. Njyewe sinigeze mbona papa wambyaye, kandi n'iwacu ntabwo twari twishoboye pe. Ariko ndatekereza nkavuga ni gute umuntu akura nta papa we, nta miryango ikomeye, nta mashuri, akabaho, akaba umwana, akaba umwangavu, akaba ingimbi. Mbaye umusore imyaka 28 murambona, ndashima Imana. Ntabwo wanyuza mu ijisho, ntabwo wasoma ngo uriya musore no kwa runaka. Niba Imana igira imbabazi zingana gutyo, ikarinda umuntu ari imfubyi, atari uko waba bahinga ngo bezi, atari uko waba bafite amafaranga, nta bucuruzi bukomeye waba bakora, nta yindi support, nta yindi nkunga, ukabona umuntu aba musore, ukabona abaye inkumi, ukabona ejo abaye papa cyangwa umumama, izo zose ni imbabazi, ni ubuntu. Nyamara mwibuke ko mu gice cya mbere navuze ko niyo waba ufite ibya mirenge, niyo waba uri muri ba bantu bakomeye bazwi mu isi, hari ikintu kimwe cyonyine utakora: kugura ubuzima, kugura ubugingo ntabwo wabugura. Niyo waba ufite ibya mirenge, ariko Kristo we arakubabarira, akakubeshaho, akakurinda. Amen. Reka turebe kuri 28. Aha naho hari isomo rikomeye. Haravuga ngo undi ararakara, yanga kwinjira. Nuko se arasohoka, aramwinginga, maze asubiza se ati imyaka myinshi ngukorera, ntabwo nanze itegeko ryawe, ariko hari ubwo wigeze umpa n'agasekurume ngo nishimane n'inshuti zanjye. Hari ikibazo. 30 aravuga ngo maze uyu mwana wawe wamaze ibyawe abisambanisha, akaba ari we ubagira ikimasa kibyibushye. Hari agatangaro. 31 nawe aramubwira ati
mwana wanjye turabana iteka kandi ibyanjye byose n'ibyawe. 32 ariko kwishima no kunezerwa biradukwiriye rwose. Aka kantu nako hariho isomo rikomeye. Uyu mwana uretse n'uburyo bw'umubiri nawe ari we warakara cyane, ariko kukurakara Bibiliya imigani 16 aravuga ngo uhutira kurakara mu mutima aba ari umupfapfa. Kurakara kwa kurimo n'ishyari. Urumva izi ntonganya yazanye kuri papa we ngo njyewe maze imyaka ngukorera sinigeze nanga itegeko ryawe, ngo none umwana wawe wasambanishije ibyabugoryi wabyayishije aragarutse umubagiye ikimasa. Yanga kwinjira mu birori ngo yishimane na murumuna we. Muri ubu buzima ibyo bitubaho, ntabwo ndirwa mbisobanuraho cyane, ahubwo ndagira nkubwire ngo ibi bintu tugere mu gisata cyo mwitorero ku bakristo n'abavandimwe bakorana umurimo, ibi bintu nabyo bibaho. Waragarutse wari umusinzi, wari umusambanyi, wari umujura, wari umwicanyi, umaze gutsindwa no mu rubanza rwo mu mutima uravuga ati reka ngaruke. Waje mu itorero runaka muri ADP cyangwa n'ahandi aho uri hose waragarutse, Imana irakubabarira. Noneho mu buryo bw'umwuka Imana kuko yakubabariye, kuko Imana ari inyembabazi, wagiye muri korali usangamo abamaze imyaka 5 baririmba cyangwa 8 cyangwa 12, barakwakira nawe uraririmba. Wari umukobwa, nyuma y'igihe runaka ubonye umugabo, ukoze ubukwe, mu gihe cya invitation hari abantu batanye bati uriya wari umusinzi tubizi, uriya wari umujura turamuzi, akoze ubukwe aje ejo bundi, twebwe tumaze imyaka muri korali mu itorero turitanga turaririmba, ntabwo twamutahira ubukwe. Ibi bintu ndagira ngo mbabwire ngo hano harimo isomo rikomeye nk'abanyarwanda, nk'abakristo, nk'abantu bamenye Imana, nk'abantu tuzi aho Imana yagiye idukura mu buzima bubi. Uyu muntu mu by'ukuri ijambo ry'Imana tuvuga ko yarabayeho nabi, yifuzaga kuhazwa n'ibyo kurya by'ingurube, kandi ibyo kurya by'ingurube ni umwanda, ariko agarutse se amugirira impuhwe. Ejo bundi twaze tuvuga kugira amatsiko yo kugera ku iherezo ry'urugendo ruri kugenda, twaze tuvuga kugira amatsiko yo kumenya intsinzi y'urugamba uri kurwana, kugera kuri final y'urugendo urimo kugenda, kandi kugera ku ntsinzi y'urugamba. Uyu mwana nawe yari ageze ku ntsinzi kuko yari yemeye gutsindwa n'urubanza rwo mu mutima, asubira kwa se, ise aramubabarira. Ariko noneho ikibazo kirahari. Ibi bintu ntabwo biri mu buzima busanzwe lsaie, no mu itorero birimo cyane, no mu itorero birimo. Ugasanga umuntu yavuga ati uriya aje ejo bundi ntabwo namutahira ubukwe. Mu yandi magambo undi ararakara. Ubu burakari burimo ubupfapfa ntabwo bukwiriye abakristo cyane. Ku murongo wa 28 undi ararakara yanga kwinjira. Uzumva ababyeyi bavuga ngo njyewe ngo ntabwo nzagutahira ubukwe, ngo wasabye umukobwa ntashaka. Ubu ni uburakari burimo n'ubupfapfa. Uzumva umuvandimwe uvuga ngo ntabwo nzagutahira ubukwe, ngo wasabye mu muryango ngo wacu batishimira. Kubera iki? Waragarutse ugirirwa imbabazi, kandi imbabazi ni ubuzima, imbabazi ni ubugingo. Kubera iki utari butaha ubukwe bwa mwene nyoko cyangwa bwa mwene so, bwa mushiki wawe cyangwa bwa musaza wawe? Ibyo bindi ko bitakureba, yarababariwe, kandi w'Imana yababariye. Wowe icyo wakora cyose urarushywa n'ubusa. Twige gukundana. Aha hantu haratwigisha kwiga gukundana. 32 ariko kwishima no kunezerwa biradukwiye rwose, kuko murumuna wawe uyu yari yarapfuye none arazutse, yari yarazimiye none dore arabonetse. Dushima Imana. Amen. Mwene data uduteze amatwi, uri kureba ino video udukurikiranye, wakora iki kugira ngo umutima wawe ukwemeze iby'ibyaha? Ese uri kwitekerezaho bingana ute? Aho hirya, aho hepfo, aho haruguru, hirya no hino aho wirirwa, mu byo uvuga, mu kazi ukora, mu biganiro ugira, ese aho ntiwasayishije? Wagarukira aho ngaho utararenga umurongo, utaragirwa ndabaga ko imbabazi z'Imana ziracyahari. Imbabazi ziracyahari, kandi Imana iteguye kukubabarira. Naho twebwe nk'abantu duhinduka, ariko twebwe turacyambaye inyama n'amaraso, ariko Kristo arahari.
Kristo arahari ngo akubabarire, Kristo arateze ibiganza, kandi Kristo niwe waduhuje n'Imana, niwe watwunze n'Imana. Uru rwari urugero rw'ibyanditswe, ariko no mu buzima busanzwe birahari. Ntabwo biri mu bantu, ntabwo biri mu muryango, no mu itorero birimo. Njyewe nzi umubyeyi vuba aha ngaha muri uno mwaka aherutse kwanga gutaha ubukwe bw'umuhungu we, ngo nuko yasabye umugeni wo mu muryango badashaka. Oya wiseka. Kandi igitangaje, uwo mubyeyi ni pasiteri. Ni pasiteri nawe afite umukumbi ayoboye, afitiye abantu ayoboye, afite intama aragiye, ariko umwana we w'umusore yanze kumutahira ubukwe. Iri ni rya jambo ry'ubupfapfa kuri 28 ngo undi ararakara yanga kwinjira. Urarakazwa n'iki? Kwishima ko aribyo umuntu wese aharanira. Burya niyo ugiye kuririmba, niyo ugiye mu kazi, niyo ugiye guhinga, uvuga ngo mpinge imyaka yanjye niyera nirumbuka nzasarura, ndumbukirwe, nzashira inzara, kandi umuntu afite inzara arishimye. None uyu nguyu umwana we yarabonye ko inzara igiye kumutsinda ku gasozi, aravuga ati ariko kwa data uko byagenda kose hari byose, nta kibuze, reka subireyo ngiye nemere guca bugufiya. Uyu mwana yari afite ubwenge, ntabwo yazanye amahane, nta nubwo yazanye itiku n'intambara, nta nubwo yazanye umutima mubi, nta nubwo yaje aje guhangana na mukuru we, ahubwo we yaravuze ati kwa data hari abagaragu benshi, njyewe ngiye kugenda naciye bugufi, kandi data ndamwizeye, icyo ndi bumusaba arakimpa. Ese wizeye imbabazi? Wizeye imbabazi ko nta saha yari yarenga, nta saha ngenderwaho yo kuba wagarukira Imana? Ndetse no mu buzima busanzwe nta gihe kirarenga cyo kuba wagarukira ababyeyi utarandagara, utarandavura. Hano hari indirimbo igifasha, telefone yazimye ntabwo nageraho vuba. Hari indirimbo igifasha ivuga ngo sinzajyayo, ni ambassadors, ngo sinzajyayo iyo mumbwira gusanga y'Imana yera, ngo sinabasha kwitumuka imbere, nahabeye kure cyane, narasayishije birarenga, sinizeye ko ashobora kubabarirwa. Iyi ndirimbo ndayikunda. Ntegura kino kiganiro, indirimbo nari maze iminsi nyigenderaho, ndayicuranga ndayumva, ariko irimo ubutumwa bukomeye. Ndagira ngo nayo nyifashishe abantu bayumve, dukomeze ikiganiro. Sinzajyayo oya, iyo mbwira gusanga n'Imana yera, sinabasha kwitunduka imbere, no nahabiye kure cyane, oya narasayishije birarenga, sinizeye ko nshobora kubabarirwa. Kwitwa umwana w'iyo Mana isumba byose narasimiye, ukeneye yiteguye kukwakira, umutima wanduye aramushaka, ngwino ngwino akuguranire, ibyawe byose arabishoboye. Utinye yiteguye kukwakira, umutima wanduye arawushaka, ngwino ngwino akuguranire, ibyawe byose arabishoboye. Murikiranuka, icyo yanyifuzaho ni iki? Kondindembe, kondindegi konseko, nageza mfite katumishaka, oya nawe Mana mbwira wifuza iki, umutima wanjye mubi wibibembe, ona kese wambonamo, ntako Mana mbwira niba koko ushobora
mbabarira ntutinye twiteguye kukwakira umutima wanjye arawushaka ngwino akuguranire ibyawe byose arabishoboye ntutinye twiteguye kukwakira umutima wanjye arawushaka ngwino akuguranire ibyawe byose arabishoboye ubona undi mwami Dawidi ati mana yanjye unyakire neza undebe mu mutima wera mana isha amaso yawe ibyaha byanjye untererane mu rubanza komeza ibirenge byanjye urutare unyikirize nzaba uwawe ndaje ntutinye twiteguye kukwakira umutima wanjye arawushaka ngwino akuguranire ibyawe byose arabishoboye ntutinye twiteguye kukwakira umutima wanjye arawushaka ngwino akuguranire ibyawe byose arabishoboye ntutinye twiteguye kukwakira umutima wanjye arawushaka ngwino akuguranire ibyawe byose arabishoboye amen. Noneho tukiri ku mbabazi wumvishe ino ndirimbo kuko nabivuze uno muririmbyi cyangwa n'umuhanzi wanditse ino ndirimbo arimo aragushishikariza kugaruka ngwino utaragira kure cyane utaragira handi wifuza guhazwa n'ibyo kurya by'ingurube ndagira ngo mwene data wa musore wa mukobwa cyane cyane iyo ndimo ndategura ibiganiro sigaye mbabazwa na generation yanjye abari munsi y'imyaka 28 nk'iyo ufite guhera ku 15 kuza kugera kuri no myaka yanjye sigaye mbabazwa nawe hari ibintu byinshi cyane abantu benshi babona bazi birangaje urubyiruko imbuga nkoranyambaga ni ikintu cya mbere kwigira abanyamujyi cyane ni icya kabiri kugendana n'ibigezweho ni icya gatatu ibiyobyabwenge ni icya kane ibyo bintu bijyana urubyiruko kure cyane kandi urubyiruko wibuka ko Bibiliya yatubwiye ngo bari abavandimwe babiri b'abahungu umutoya muri bo uwo muto muri bo rero nabo barumuna banjye nabo basiteri banjye ariko bakiri batoya mfite ishyaka ryo kubagaruza izi mbabazi nkababwira ngo ntimutinye nubwo waba waragiye ukifata nabi ukaba warabyariye iwanyu na mukuru wawe akakwanga birashobokera na mukuru wawe arakwanga ugasanga yakugize igitutsi mu rugo ugasanga wabaye ikibazo kuri we ariko ndagira ngo mbwire aba bavandimwe ngire bano barumuna bacu na bakuru bacu tubabarirane twakirane mu buzima twe gusigana twe kugerana amashyari kuko birashoboka ko ashobora kuba urabizi ko kubyarira iwanyu uri umukobwa muri no minsi kuva na kera ni igitutsi n'umuntu ashobora kugenda akiyandarika akabyarira iwanyu wowe uri mukuru uhari ukabona araje ukabona azanye n'ibindi bibazo azanye umwana usanzwe n'uwanyu ntimwishoboye namwe ubwanyu ntimwari mwishoboye ntimwari mubayeho neza azanye umwana
ikagutera umujinya ukivovota ntumuvugishe ntumwakire. Ariko se ko mama wawe akubwira ati ni umuvandimwe tugize Imana araje, tugize Imana aragarukiye aho ngaho ntabaye ndayicuruza, ntagiye mu bitabi, tugize Imana agarutse atarakuka amenyo, tugize Imana agaruka isura itarangirika, tugize Imana agarutse ataracika ukuboko, wamubabariye ko ibyanjye ari byo byawe, kari umuvandimwe kari amaraso mwose ibere rimwe, aho ngaho ni mu buryo bw'umubiri. Ndagira ngo nkubwire ngo izi mbabazi ziracyahari mu buryo bw'umubiri, mu miryango tubamo, ku babyeyi, ku nshuti, ku bavandimwe, kandi izi mbabazi zirahari mu buryo bw'umwuka, mu itorero, mu buryo bwa Gikristo. Izi mbabazi ziracyahari, Kristo ateze amaboko. Uyu nguyu we aravuga ngo nta na kamwe keza, nta keza na kamwe wambonamo, ngo ntabwo bikwiye ko nakwitwa umwana w'iyo Mana isumba byose, ngo narazimiye narasayishije ntibishoboka. Ariko iyi chorus cyangwa refre ikomeza ivuga ngo ntutinye, Yesu yiteguye kwakira umutima wanduye, uwo nguwo nyine, uwo wanduye, uwo wawe. Urabizi byawanduje, ibyo uvuga, ibyo ukora, ukubaho, inzira ucamo, amanywa yawe n'ijoro ryawe, urabizi. Icyanduje umutima wawe urakizi, ngiye ntabwo nkizi, wowe urakizi ukurikije uko wiyumva. Uyu mwana hano yarari yifuza guhazwa n'ibyo kurya by'ingurube za rubanda yo mu gihugu cya kure. Mu gihugu cya kure nta nubwo ari kure hanze y'imipaka, hasi na kure n'ahandi. Niyo waba uri mu gihugu ariko uri kure y'urugo rwawe, uri kure y'umuryango, uri kure y'abavandimwe, uri kure y'itorero, uri kure ya korari. Urugero rufatika, uyu munsi ushobora kuba ndi kubwiriza, ejo Bibiliya nkayirambika hasi. Nagiye kure y'ibyo nari ndimo, nagiye kure y'urugendo nari ndimo, nagiye kure y'urugendo natangiye, ariko haracyari imbabazi. Haracyari igihe nagaruka nkongera nkihana nkababarirwa, kubera ko umutima wanjye naho ndi. Erega umutima burya, umutima w'umuntu urakomeye, niwo ugucira urubanza, niwo ukubwira ngo ariko ibintu urimo gukora si byiza, nubwo wowe nanjye ugakomeza ukabikora wigiza nkana, ariko ububizi. Ariko ngo ntutinye, Yesu yiteguye kukwakira. Umutima wanduye, uwo mutima wanduye arabushaka. Noneho amahirwe ahari, ikintu kintera imbaraga zo kuvuga rino jambo nkarisubiramo nkanarishimangira, iri jambo ndanarikunda, ngo we akimara gufata umwanzuro nyuma yo gutekereza, yaraje. Papa we nawe yahoraga, wagira ngo yarahoraga amwitegeye, ngo amubonera kure, aramubabarira, atarumva n'impumeko ye, atarumva n'igitekerezo, atarumva n'impamvu imuteye kugaruka. Niyo mpamvu nababwiye ngo Kristo nawe ahora ateze ibiganza, impamvu abikurindiramo ibyo byaha, ubwo buzima bubi, ariko rimwe na rimwe wagize uruhare rwo kubyijyanamo. Niyo mpamvu Kristo ahora ateze amaboko ngo ngwino, akubabarira wowe ukibitekerezo, ugifata umwanzuro, utaranagera ku rusengero runaka, utaranahura na pasiteri runaka, utaranasengerwa. Kristo we yarakubabariye kuko umutima wawe wamaze kumeneka, wamaze gushenjagurwa no kwemera ko uri umunyabyaha. Imana itabare kandi ugire neza. Amen. Tukiri ku ijambo ry'Imana, Zaburi ya 89 umurongo wa 2, naho haravuga imbabazi. Haravuga ngo nzaririmba iteka imbabazi z'Uwiteka, abibihe byose nzabamenyesha umurava wawe n'akanwa kanjye. Akanwa kanjye ngewe Jeremie, kuko navuze nti imbabazi zakomezwa iteka zakomezwa iteka no mu ijuru ubwabo. Ndasubiramo, umurongo wa 3 aravuga ngo kuko navuze nti imbabazi zizakomezwa iteka no mu ijuru ubwaho. Yego Yesu, iri jambo rirakomeye. Zaburi ya 89 umurongo wa 2 hari amagambo avuga ngo nzaririmba iteka imbabazi z'Uwiteka, abibihe byose nzabamenyesha umurava wawe n'akanwa kanjye, kuko navuze nti imbabazi zizakomezwa iteka no mu ijuru ubwaho. Ndagira ngo mbabwire ngo imbabazi zizava mu rugo aho tuba, zizava ku bavandimwe, zive ku miryango, zive ku babyeyi, zikujyana zikugeze mu rusengero,
zikuvana mu rusengero ziguherekeze mu buzima bwawe ngo zikugeza no mu ijuru ubwaho, n'agaciro ko mu ijuru n'icyubahiro n'igitinyiro n'igikundiro byo mu ijuru ubwaho, izo mbabazi ugiriwe kubera ko wemerewe kugaruka, uzagera mu ijuru uzikikuriho ugifite izo mbabazi, ugifitiwe imbabazi kubera ko wemerewe kugaruka. Ngo kuko navuze nti ubwanjye, iri jambo rirakomeye, kuko navuze nti imbabazi zakomezwa iteka no mu ijuru ubwaho, no mu ijuru ubwaho uzahashimangira umurava wawe, no mu ijuru uzahashimangira umurava wawe. Bivuze ngo mu yandi magambo bivuze ngo no mu ijuru uw'Imana yababariye, no mu ijuru izavuga ko yamubabariye. Ni ijambo ry'Imana, ni Zaburi ya 89 umurongo wa 2 kugera 3. Ntabwo aya magambo ari ibitekerezo byanjye. Izi mbabazi urumva ko ni ndende cyane, ni imbabazi zingana n'ubuzima n'urugendo rwa muntu, uhereye wa munsi uyu mwana yivumburaga, uhereye wa munsi yivumburaga ku mirimo wakoraga, wari umudiyakoni, wari umuvugabutumwa, wari umuririmbyi, wari umucuranzi, wari mwarimu, uhereye ku murimo wakoraga wari wose ukivumbura, ukagenda ukararuka, ariko ukaza kugaruka urababariwe mu izina rya Yesu. Amen. Ndagira ngo mwire ngo abanyarwanda bose, abasore, abakobwa, abapapa, abamama, abakuze n'abakiri batoya, ngo imbabazi ziracyariho. Intego y'ijambo nari nayise ngo Mana ndagarutse unyakire, cyangwa se dawe ndagarutse umbabarire. None ngo izi mbabazi zizashimangirwa no mu ijuru. Nimwakire neza imbabazi z'Imana mu ijambo ry'Imana isumba byose. Murakoze, nagusubiza ijambo. Imana tugire neza. Jeremie, Imana iguha umugisha. Hari indirimbo ya 99 ivuga ngo umunsi mwiza nibuka nubona kwemereyeho. Ngo umunsi mwiza nibuka nubona kwemereyeho, wambereye umucunguzi, yewe ijwi ryawe ndishimye. Singize, singize Yesu wanyogeje ibyaha, anyigisha iby'inzira ye, ngo nshenge nshime nezerwe. Singize, singize Yesu wanyogeje ibyaha, najyaga ndogotana mu by'isi no mu ngeso. Ndagarutse none ubu sinzongera kuzimira. Singize, singize Yesu wanyogeje ibyaha, anyigisha iby'inzira ye, bose ngeshime nezerwe. Singize Yesu wanyogeje ibyaha. Amen. Hari igitero cya nyuma. Iteka nzamukorera ry'igisinda bizinutswe, iryo jwi ryawe ryinginga, naburane kuryitaba. Singize, Yesu wanyogeje ibyaha, anyigisha iby'inzira ye, bose ngeshime nezerwe. Singize Yesu wanyogeje ibyaha. Mana, tugushimye kubwo ijambo ryawe ry'uyu munsi. Ni ijambo ryongera kutwibutsa ko watwogeje ibyaha. Muri yavuze ngo ngewe umunsi nibuka mu mateka yanjye, happy birthday mfite,
ni yuko nogejwe ibyaha, umunsi nemera nishimira n'umunsi nakwakira umwami n'umukiza. Uyu mwanya rero dusengeye abantu bose bumvise ijambo ryawe. Ijambo ryawe ni inkota icyaye y'amugi abiri itobo rigahinguranya. Sengeye abumvise ijambo ryawe ngo rigire aho ribakura rigire n'aho ribageza. Abantu benshi basubiye inyuma muri iyi minsi ya none, abantu benshi imbaraga zabo zaramenaguritse, ariko uyu mwanya sengeye abanyarwanda aho bari hose n'abanyamahanga bari mu bihugu bitandukanye bose, imigabane y'Uburaziya na Oceania ndetse n'umugabane wa Amerika, kugira ngo bose bongere bakwakire bundi bushyashya, abagutakaje bongere bagushakane umwete. Muri ibi byavuze ngo mu gihe wumva ko utagifite urukundo muri wowe, umenye ko Umwuka Wera yagiye yabonye kuyoborwa n'umubiri wawe, ariko ongera ufate umwanya umubwire uti garuka garuka. Mwami Yesu rero turongeye turakwakira mu mitima yacu, reka bari bacitse intege bose bongere basubizwemo imbaraga nawe mu izina rya Yesu, amen. Niyonagira rero ndagushimiye by'umwihariko kubwo ubutumwa bwiza no kutugezaho ijambo ry'Imana. Ni ukuri nsigaye ngukunda cyane, sinakwangaga ariko ubu ngukunda birenzeho bitewe n'uburyo ki ukunda kutugezaho ijambo ry'Imana. Nkunda ijambo ry'Imana cyane kuko niryo ryatureze, niryo ritugejeje aha ngaha. N'aka gasura no kubera ijambo, nuko wambaye no kubera ijambo. Hari umunsi umwe tuzatanga ubuhamya tubwira abantu iby'ijambo ry'umusaraba ryakoze. Pawulo yavuze ngo ijambo umusaraba ni ubupfu ku barimbuka. Abantu barimbuka babwiye ijambo umusaraba nyine nta nyungu, nyine ni ubupfu. Baremera bavuga ati turemera dupfa ariko ntituryumve, ni ubupfu nyine. Ariko dushimye Imana ko ijambo ry'umusaraba ryatuzuye. Rero ndagushimiye wakoze kuza ku Muhuza YASIPI TV. Imana ikuduhere umugisha, witanze uva mu kazi kawe ugaparitse uravuga ati reka uze tugezeho ijambo ry'Imana. By'umwihariko rero ndagushimiye mbikuye ku mutima, kandi igihe kizagera tujye ibyiza byo mu bihugu. Ntabwo ari aha gusa tuzavugira Imana, tuzabivugira n'ahandi hatari aha ngaha, kuko ibyo yadukoreye ni byinshi. Rero Imana iguhe umugisha, ndagushimiye kandi wakoze kwitanga. Imana iguhe umugisha kandi turagukunda cyane. Imbaraga n'amavuta rero.